wagize neza cyane kuri wowe semo kujya ukurikira inkuru za Shadow 250 TV. Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mugenda mudukurikira gatanu kuri gatanu. Ntabwo ndi buze kuza kuba natinda mwokagira Imana mwe ngiye kukugezaho amajwi ya Miss Mwiseneza Josiane, ngira ngo murabyibuka cyane muri iki cyumweru gishize. Yaravuzwe cyane, dore bamuteye indobo, dore baramubenze, benshi bakagenda banenga umusore, benshi bakagenda bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye, benshi bakavuga batese no kubera iki uriya musore Tuyishimire Christian yanze Miss Mwiseneza Josiane. Bamwe batese ni mubi, bamwe batese bimeze gute. Kuri ubu ngubu ngiye kukumvisha amajwi ya Miss Mwiseneza Josiane ubwe yivugira, noneho uriya musore nabyumva mwokagira Imana mwe. Rero ibi bintu ndi kubibona mihangana. Josiane agiye gushyira ukuri, ngira ngo ni ibintu ugiye kwiyumvira muri audio ngiye kuba nakumvisha. Josiane avuga ko agiye gushyira ukuri kose hanze, ko biriya bintu by'amafoto byaje ngo burya ngo ntago byari bimutunguye. Akavuga ati ngiye gushyira ukuri hanze ukuntu ibintu byagenze. Arimo aravuga ati rwose nzajya nza, icyo usabwa ni ukunkurikira kabisa, ubundi mbabwire ibintu byose binyerekeyeho ndetse n'uriya musore buri kimwe. Ihangana rikomeye cyane. Ahangaha nkibaza ngo uriya musore wamubenze we noneho nashyira ukuri hanze, dore ko kenshi ari n'urugero nigeze kuguha, yigeze gutanga ngo ku modoka ishaje. Benshi bakavuga bati Josiane arashinjwa kuba atarahaye agaciro uyu musore. Benshi abandi bakavuga bati umusore yashaka kuzamukira kuri Miss Mwiseneza Josiane. Ese ibyo byose nibyo tuzitega muri story Josiane ariho arategurira abakunzi be, avuga ati ndi hafi kuba najya kuri za Instagram na hehe, hanyuma buri kimwe nkakivuga, bira byose mwumvise n'ukuntu byagenze, ubuhemu n'ibiki byose nta mayobera matagatifu. Hanyuma reka mbanze nkureke ubyiyumvire, utagira ngo Shadow ngo dore ngo wahimbye ngo none ngo ugiye kutuzanira ngo story ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo. Reka mbanze nkureke, hanyuma ubanze wumve ukuntu ibintu byagenze, hanyuma nibyo byose nyine agenda avuga kuri uyu musore. Buri kimwe nyine avuga ati ngewe hanze vuba ahangaha ndaje kuba nashyira ukuri kose hanze, ati ntabwo ari ibintu byantunguye cyane. Hanyuma mbere yuko nkugezaho irijwi cyangwa se Josiane avuga ukuntu ibintu byagenze, reka mbanze nkurarikire ubanze ukande subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ube mu bambere bagenda bakurikira inkuru zacu gatanu kuri gatanu. Hanyuma umva irijwi. Muraho neza mwese bakunzi ba Josiane Mwiseneza official ndetse namwe mwese muri kureba iyi video, ndabasuje kandi ndizera ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Uyu munsi ni Josiane Chat nk'uko mumaze kubimenyera. Ndizera hari abantu bashyashya bari gukurikira iyi channel mbere mutari muyizi, mbaha ikaze kandi nkabasaba ko mwayisangiza abandi, mwayisangiza inshuti zanyu, tugakomeza kubana, tugakomeza kugenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye. Twagiye tuganira ku nsanganyamatsiko rero nk'uko mubibona ku mavideo ari hasi, ku nsanganyamatsiko zitandukanye. Ariko uyu munsi nifuje ko tuganira, noneho nivyo ko tuganira kuri Josiane. Hari amafoto menshi yagiye asakara, hari inkuru nyinshi zagiye zandikwa kuri Josiane guhera mu ntangiriro z'iki cyumweru cyangwa se mu mpera z'icyumweru gishize. Yego byabaye ngombwa rero yuko nkora iyi video ngira ngo tuganire neza, ngira ngo mbavugishe, mbaho ukuri cyane. Ariko ndanashimira abantu twabanye kuri Instagram umunsi wo kwa gatatu, mwaritabiriye pe, narabikunze. Nubwo wenda nifuzaga ko twazaganira hano kuri YouTube ndi live, ariko nimumara kuba benshi ndakeka ko nzabategurira imbona nkubone tuganira, nakira umuntu tukavugana akambaza ibibazo. Rwose umwanya ndawutegura cyane kandi ndabizi neza ko muzaze nakira umuntu namuha iminota 5 tukavugana, hanyuma nkafata undi gutyo
ku buryo rwose ibibazo mufite mwese mubimbaza kandi nkabasubiza nta kibazo. Yego, ubwo rero ndakomeza, nagiye mbona amakomenti, nagiye mbona amamesaje inbox, mwagiye munyandikira Josiane umeze gute, ibi n'ibiki twababaye. Yego, mu by'ukuri ibyo mwagiye mubona se cyangwa byagiye hanze ntabwo njye byantunguye. Yes, byatunguye abafana banjye, byatunguye abakunzi banjye, ariko njye navuga ko kuba byaragiye hanze nabigizemo uruhare. Ntabwo ari ibintu byaje ngo bingwiriye, kuko akenshi burya njye nuko sinzira mubibona, ntabwo nkunda gushyira hanze ubuzima bwanjye bwose ngo ngende mvuge ngo gutya na gutya. Mbese hari ibyo mbona bidafite isomo cyangwa se nta message nshaka guha abantu, ntabwo nirirwa mbigaragaza, nkunda no kubyamamaza cyane. Iyo byagiye hanze ndabireka, kuko hari nk'ikintu byanze nawe utarubizi ariko ukabifatiraho. Ariko akenshi rimwe na bimwe nkunda gukomeza nyine nkabibika, igihe cyacu cyazagira abibasangiza. Rero mwakomeje kubona amafoto, mwagiye mbona ngo byaje biyaherekeje. Yego, ni kuriya, kandi ntabwo navuga ko wenda se ngo ni igikuba cyacitse, ntabwo navuga ngo ntagira uwo ndenganya. Byose ni amahitamo y'ibintu bigenda biba kuriya, kandi nizera yuko nta gitangaje. Yego, wenda ntabwo bishimishije cyangwa se biranacalenjinga rimwe na rimwe, ariko ku bakunzi banjye njye message nifuza kubaha ni uko kuri ubu ngubu meze neza, kandi ntimwumve yuko ngo Josiane ngo ibiki n'ibiki, ngo oya, mwumve yuko rwose ari amahoro. Mwumve yuko kandi n'umwanzuro warafashwe kera, ntabwo uyu munsi wa none kuko hadotse amafoto ngo mwumve ngo ni ibintu bibaye none ahangaha. Oya, ntabwo bibaye none, kandi igihe nikigera nzabaha ukuri nyako. Igihe nikigera nzabasobanurira byose, atari ukuvuga ngo media yavuze ibi, ngo media yavuze ibi. Njyewe nka Josiane ndi kubibabwira mbasangiza no kuri video yanjye, kandi nizera yuko mwese muri bubyakire neza kandi mukanabyishimira. Hanyuma hari amagambo wenda atari meza cyangwa se bitewe na emotion z'abantu nakomeje kugenda mbona, wenda hari nibyo koko, ariko mu by'ukuri mwumve yuko nta gikuba cyacitse. Abantu benshi bagiye bavuga batese ntabwo kuba uri umustar ntabwo bikubangamiye, cyangwa ntabwo uba wumva wicuruza nyine uko ukina wabaye umustar. Koko yego, ndabikunda rwose, ndabikunda kuba umustar, ni ibintu nishimira, ntabwo mbyicuza, ndabikunda cyane, kandi nkamenya uburyo mbyitwaramo kugira ngo birumishe amahoro. Rero abantu hari nk'abambaza bati nese ubundi usibye ko wenda wowe uzwi, ibintu bikubaho byose bitabimenyekana, ntabwo wumva bikubangamiye? Hamenyekana ibyinshi burya biba byamenyekanye, nuko umuntu aba yabishyizemo ubushake, akavuga ati kubera ko nyine mbishaka biramenyekana, nintabishaka biri bumenyekane. Cyangwa se n'ibimenyekanye ku rundi ruhande ukabireka nyine, kuko kumenyekana ntabwo bivuze ko wowe kubwawe biraguhindura uwo uri we, ukomeza ukaba uwo uri we. Niba hari ibyo ushaka ngo byagiye hanze ngo bavuze gutya, Josiane niba ari umuntu umenyereye ibivugwa, rwose ibyo ndabimenyereye cyane. Ni byinshi byagiye bivugwa, ni byinshi ibyagiye bicicikana byose. Ntekereza yuko rero nk'abantu bankunda cyane, abantu baba banekerereza, bampangayikira, rwose nabwa mukomere, mumere neza kumva ngo Josiane yavuzwe, ngo use ngo ibintu bamuvuzeho nta kintu na gito bishobora guhindura, habe na gahoro. Ahubwo nababwira nti mujye musura cyane, munganirize, muvugishe, mba niteguye kubasubiza. Ariko kuba yenda mwabonye inkuru zasohotse ngo byagenze gutya, ni ibyo ku mbuga nkoranyambaga nyine. Imbuga nkoranyambaga urazireka, ahubwo rwose nababwira iki abavuga gutya, abagenza gutya. Icyo nifuzaga iyi video nyikoreye ni ukugira ngo mwumve yuko nta gikuba cyacitse, ni ukugira ngo mwumve yuko ibyo mwabonye bitatunguranye, ibyo mwabonye se bishobora kuba byaragize izindi ngaruka. Oya, kuba byarasohotse kuriya ni igihe cyabyo.
hari n'ikindi gihe kizagera mukabona ibindi, hari n'ibindi nteganya ndi kubategura njye nzabereka vuba cyane bidatinze. Rero nababwira nti rwose mukomere bumere neza. Hanyuma kandi ndibwira yuko mwebwe mwese mukurikiriye channel Josiane Mwiseneza official na Instagram muyizi. Ndibwira ko na Instagram muyizi, mwagenda mukajya mugasura account yanjye cyane, kuko ndateganya kuzajya mbaha live zitunguranye, nkahita mbaha live nkababwira nti noneho ubu ngubu hagezweho iki ngiki, kandi ngo bizajya bisaba ko abantu bari bahari aribo babyumva. Hari izajya bafite nka story ngomba kubahereza nkayihereza abantu bari bahari, kandi sinyisharinge ngo mvuge ngo ndayigumishaho n'uri buze nyuma ayibone. Ubwo nababwira nti rwose mukomeze munkurikire, muri iyi minsi bafite story nyinshi, muri iyi minsi bafite byinshi nzajya mbabwira, cyane cyane zabica kuri Instagram. Naho YouTube yo ndi kubategurira live, muza rwose niba uri umukunzi wa Josiane, niba ushaka kumenya amakuru mashyashya kuri njye yabaye, kurikirica ngiye kubategura live, muzajya muza tukaganira. Wenda nshaka kuba ndi kubabwira ugasanga ibyo mbabwiye ntabwo ndashije ku ntego, amatsiko yanyu ntabwo ashize. Umuntu wese azajya aza ambaze musubize, n'undi aze nawe ambaze musubize, ubundi rwose twinigure tuganire. Umunyarwanda yaravuze ngo agati gaturike, tuganira atari bya byo kuvuga ngo nabonye, ngo mbese ngo nabonye niyo, ngo mbese ngo ibyo numvisha bavuga nibyo. Oya, uzajya twiganira imbona nkubone hano kuri channel ya YouTube, umbwire musubize. Hari ikintu cyanyobeye, niki cyakuyobeye apfa kuba ari kuri Josiane gusa, ubundi njye niteguye kuganira namwe. Murakoze rero, nizera yuko mwishimye, nizeye yuko iyi video ibaguye neza, mukomeze kuyisangiza abandi. Si gusa ndi no kubategurira byinshi muzajya mumenya, ako kantu mbabwiye nibanga bibe umuntu nza kuri Instagram batunguye mbabwiye nti noneho mwamuzi n'ibindi ntibimeze gutya na gutya. Ubwo bazajya baba bahari nyine mubyumva gutyo. Yenda mfate nk'iminota mike cyane nashyira abantu nabo kuri Instagram bambwire uko bagira icyo babivugaho, ubundi nyine tuganire, hanyuma twite twongera dusoze. Nuko nguko bigiye kugenda. Ariko ndabashimiye cyane, kandi nshimiye mwese mwagiye mubi ibitekerezo, munyuze kuri Instagram ese munyuze kuri Facebook, abampamagaye ni ukuri ni byiza cyane, ni iby'igikundiro, mujye mukomeza, kuko njye burya iyo umuntu anyandikiye akambwira message ye abicishije inbox biranshimisha cyane, kandi muha agaciro uwo muntu mu mwanya, kabone yenda ibyo yaba ari kumbwira tutabyumvaho kimwe, ariko abyumva, ndamwubaha cyane kandi wumva aranshimishije. Rero ijambo ryose ufite wumva riri personal kuri njyewe, navuga ngo karibu. Instagram yanjye ni Josiane Mwiseneza official, Facebook nayo ni Josiane Jojo cyangwa se Josiane Mwiseneza official, usibye ko iryo zina hari ama account menshi cyane aryitirira, niyo mpamvu wenda numva ibyiza wakoresha Josiane Jojo. Ukambwira igitekerezo ufite, vuba ndashyiraho na nimero ya WhatsApp, muzajya munyandikiraho mukambwira muti tubibona gutya, tubyumva gutya, byagenda gutya. Yego, rero ndabakunda cyane, muraba agaciro kuri njyewe. Naho ubutaha ndizera yuko aho muri mwese hagiye hatandukanye muguwe neza. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndabasuje, abarundi aho abarundi muri hose mwumve ko mbakunda, mbahoza ku mutima, n'abanyarwanda muri rusange turi muri iki gihugu cy'u Rwanda, mwese ndabakunda, ndabashimira uburyo mugenda munyereka ko turi kumwe umunsi ku wundi, kandi ndizera yuko nzabona abantu benshi bagenda bambwira bati warakoze ku kiganiro tuhaye, kuri byinshi watubwiye, twari tuzi ko bimeze gutya, twabyibazaga gutya, noneho bakabimbira, nzishima cyane. Ndetse ariko kuri email yanjye ushobora no guca kuri email yanjye nawe ukamvugisha ukambwira uti ndifuza ko bigenda gutya. Hari abantu bagiye bampa topic mu minsi yashize bakambwira ati uza dutegure topic ivuga kuri ibi ngibi, ntabwo nabyibagiwe, ndimo ndabitegura. Nuko nifuzaga ko mbanza nkaganira namwe kuri iyi video, nkababwira ibyo mubona bitrendinga hirya no hino, hanyuma namwe nzagenda nkora ibyo mwifuje. Ni Josiane Chat nakagaruka, turi kumwe, ndabakunda.